yes no ngutazano kuri samisho rezere ko umeze fresh rezere ko igitondo cyawe cyagenze neza umunsi wawe uri kubona yuko kabisa imana iri buze kuba iwe blessing ari benshi bafite ibibazo by'uburwayi ibibazo by'ubukene ibibazo bigiye bitandukanye mwese ndabihanganishe kandi bifurije ko umunsi wejo wabagendekera mwiza cyane kabisa uyu munsi ufite mood ufite vibe kabisa gira yuko hari hashize icyumweru narimo ngenda mbaha inkuru nari mfite ibibazo by'uburwayi kabisa nako nshimira buri wese ubashije kuba yagira icyo amfasha ku burwayi bwanje kabisa uyu munsi mfite amakuru menshi cyane mfite amakuru menshi kabisa makuru ndibuze kuba ngenda nyabaha gake gake ariko nago natangira ikiganiro cy'uyu munsi ni inkuru imbi ni inkuru ibabaje cyane ku mukobwa w'umanyu mukunda muri benshi bamwita Marina gira ngo mu minsi yashize nibwo hamenyekanye inkuru ivuga yuko uyu mukobwa arwariye muri Nigeria gira ngo abantu benshi bakomeje kugenda babigarukaho benshi bati nyamara uyu mukobwa afite ikibazo ngo cya malaria ngeretse nange ayo makuru nagiye nyabagezaho gira ngo ikiganiro kimaze hafi cy'umweru abandi bati nyamara Marina yaba yaragize ikibazo cya sajari bikaza kuba bitaragenze neza akaba ariyo mpamvu yasubiye muri kiriya gihugu cya Nigeria gira murabizi yuko abantu benshi kabisa bagiye gukoresha ziriya gahunda ndaza ndetse no kugenda mbikunyuriramo kabisa gira murabizi ko mu gihugu cya Nigeria ariho hantu hambere ibintu bijyanye na nyashi ibintu bijyanye na nyashi kabisa niho hantu bibarizwa yes gusa nago natangira n'abahaye shwadiru hari abajene kabisa nabonye bafite ubushake bwo kuba babyaza amafaranga izi mbuga nkoranyambaga hari abajene nabonye kabisa bafite courage yo kuba bakorera amafaranga ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko YouTube nange rero ndi umwe mu bajene bifuza ko mwatera imbere ari nayo mpamvu abashaka kugura ama YouTube channel yaba ari monetize cyatari monetize abashaka kuba twabahugura mu bijyanye n'ama YouTube uburyo zikora uburyo zihembamo byose uduhamagara kuri 0783333294 nshaka yuko urubyiruko kabisa namwe mubyuka mugastandinga up mugakorera amafaranga bitasabye ngo mwirirwe mu boss mubasaba akazi boss wacu n'umwe iyo ukoze neza guhemba neza byo kuvuga ngo ufite experience cyangwa ufite ikiniki yes na makuru menshi ariko reka mbanze nkubwire ku nkuru mbi inkuru y'umukobwa bita Marina benshi nabukomeje kugenda mbona bagarukaho ariko uyu munsi nkuzaniye amakuru ya nyayo yizewe bana bya bindi ubusanga abantu benshi barimo bagenda baterateranya nta namakuru bifitiye amakuru breaking news amakuru dukura ku nshuti ya Marina ndetse imurwaje hari mu gihugu cya Nigeria gira ngo sho muri nabonye abantu benshi bagenda binyoronsora banyura muri zino nkuru bavuga ngo Marina ngo wafite ibibazo bindi ngo nyamara yagiriye ibibazo hari mu gihugu cya Nigeria byose reka mbanze mpere ku murongo nkubwire uko byagenze gira ngo uyu mukobwa Marina mu nkuru yatangajwe yavuze yuko yarafite gahunda yo guhura n'umuhanzi hari muri Ghana ndetse we ngo yari yanavuyeyo banangije gukora ibyo bakora ngira ngo murabizi ko ari umuhanzi wo muri Ghana bafitanye indirimbo ndetse atangaza ko yagiye muri Nigeria agahita hagirira ikibazo cy'uburwayi makuru yatangajwe n'igihe ndetse ngo we yatangarije igihe yavuze yuko ngo arwaye ikibazo cya malaria afite indwara ya malaria ibyo ngibyo byo mwagiye mu byumva andi makuru abantu benshi nkabona mu maspace menshi nkabona ba YouTubers benshi bagenda bavuga ngo uyu Marina ntago arwaye malaria ahubwo afite ikibazo cy'ikibuno cye cyaturitse ndetse kiri kuzamo udusimba ibyo bintu muri kubyumva neza ngira ngo abantu bakunze gukoresha massager murabizi yuko yo surgery itagenze neza yo bitakozwe n'abahanga cyangwa se bitakozwe n'inzobere murabizi uko bigenda bigeraho ikibuno cyawe kigaturika ndetse kikaba kikazamo amakanseri menshi amakuru rero abantu benshi bagiye batangaza bavuga yuko uyu Marina yaba yaragize ikibazo nk'icyo ngicyo cyo kuba ngo yaraturitse ikibuno cye ndetse
kigatangira kuza minyo. Ayo ni amakuru mwagiye mwumva ahantu henshi yagiye atandukanye, ariko nakubwiye ngo hano kuri Samico uhabona amakuru yize wapana bya bindi byo kuza baterateranya kugira ngo bibonere utuviews. Yego, natwe tuba tuzikeneye, ariko ntago tuba tuzishakamo yenda kuba twasebya abantu cyangwa se ngo tuvuge breaking news itariho. Icyo nakubwira nuko uyu Marina ararwaye. Icyo cyambere ukwiye kumenya, ndetse ukwiye gusenga nimba uri umukunzi we. Ngira ngo mwamukunze mu ndirimbo nyinshi, nakubwira yuko kuri ubu ngubu afite akazi kikeza avec toi, afite indirimbo nziza kabisa, afite indirimbo iri kugenda ibica bigacika. Mu mezi atatu imaze kugira abarenga miliyoni bamaze kuyistreaminga ku rubuga rwa YouTube. Umwe mu bakobwa tutamaze iminsi tubona mu mastage, umwe mu bakobwa navuga yuko showbiz nyarwanda navuga ko yabaye imushyize ku ruhande, benshi bakibaza ese byagenze gute. Muraza kumbabarira Natana ngo benshi mushaka kumenya ese ikibuno cye ngo cyaraturise. Ndabizi nibyo mwamwishakira, ntago mwuba mushaka wenda ko twababwira inkuru nziza ngo ese Marina bimeze gute kubera iki atari kugenda atumirwa mu bitaramo byinshi. Ngira ngo rero abantu bafite ikibazo cyo kumenya ngo umukobwa wabo, umuhanzikazi wabo ameze ate, amerewe ate. Ku maspensi benshi bagiye bavuga yuko ngo uyu mukobwa yibagishije ikibuno, ndetse bikaza kuba bitagenda neza kigaturika, ndetse ngo cyamaze kuba kiza minyo. Ayo makuru ni ibihuha ijana ku ijana. Mbanze mbabwire izi YouTube zizabayobya, izi spaces zizabayobya. Nujya ku rukuta rwa Instagram uyu munsi urabona Marina ari gushyiraho video ze z'ubu, hanyuma aragenda promoting indirimbo ye bita Mo Bebe. Ni indirimbo ye nshya, uribaza ni gute Marina? Njye cyo nabanza kukubwira cya mbere cyo Marina uburwayi yari afitiye hariya muri Nigeria yarabutangaje. Yavuze ko yari afite ikibazo cya malariya, kandi ni ibintu bisanzwe ko iyo wimukiye ahantu mu gace runaka ushobora kuhasanga ibibazo nawe bikaba byakwataka, ndetse iyo ndwara ye yamaze kubikira. Ahubwo abantu barimo bagenda bavuga ngo yaturitse ikibuno ni abantu barimo bagenda bamwangisha abantu bishakira ubuviews. Nabonye atari n'ahantu henshi bakomeje kugenda babivugaho, nubwo mu maspace benshi nabonye baca kubigarukaho bavuga ngo ese Marina koko ngo urwaye iyo ndwara cyangwa yaba yaragize icyo kibazo cyo guturika ikibuno. Nimba uri umukunzi wa Marina ukaba ufite ikibazo kivuga giti ese koko nibyo yaturitse ikibuno, ibyo ni amakuru y'ibihuha. Marina yarakize, ndetse vuba hamuraza kuba mumubona mu mujyi wa Kigali. Muraza kuba mumubona mu mujyi wa Kigali. Ahubwo ikiriho kiri kwibazwa ni iki, ese abanyarwanda kazi mwakunze Marina, navuga ko n'umwe mu bakobwa bahagaze neza ndetse no muri iyi minsi, kubera iki tutari kumubona mu bitaramo? Ibyo ngibyo yenda reka nze ndaza kuba mbigaruka muri mu kiganiro cyacu Kigali Magazine. Ndaza kuba mbakorera kabisa video iri mu makuru menshi cyane, ndaza kugenda ngaruka. Uyu munsi mu Rwanda hari kuvugwa amatiku menshi, ariko reka mbanze gato nkubwire kuri Recruit ndetse na Oda Pass. Nabonye kabisa nawe sinzi umuntu waje kuba mugira inama, aravuga ati nyamara wowe Oda Pass ibintu nimba ugiriwe amahirwe ukabona mu big naja kuvuzeho, nicyo ngiye nawe ngo abanyarwanda babunaje nabo bakubone kuhari. He ubateme imiziki, nimba ufite imiziki myinshi banza ubagireho attention, ugira akantu basubiza. Uyu wita Oda Pass rero ngira ngo mu bitangazamakuru amaze iminsi yarasohoye indirimbo kabisa, indirimbo navuga yuko irimo amatiku yose ya showbiz agenda arasira ya gongo, uburyo ki yari umunyamakuru mwiza, ariko kaza kurangira ngo yigiriye mu byo guta hanze amavideo y'abantu bambaye ubusa, agenda avuga ku mugabo we ngo Recruit. Avuga ndetse inkuru ihari cyane, inkuru iri kuvuga yuko ngo Recruit yateye inda Oda Pass, ndetse ni n'ibintu bizwi bimaze imyaka irenga 15. Nkibaza ni gute Oda Pass agarura ibintu bimaze imyaka 15, indi myaka yarari hehe ko atayivuze umwana afite imyaka nk'itanu wenda ngo babashe kuba bamufasha. Gusa ibiriho nuko Oda Pass agiye kuba yagaruka mu muziki nyarwanda, ari nayo mpamvu arimo ashaka attention yanyu.
avuga ko si umuhanzi kazi mubi ndetse n'umwe mu beza u Rwanda rwagize rw'abaraperi. Reka tumutega amatwi twumve aho akosa tubashe kuba twamwumva. Aba Big na Jidabizi yuko mukunda ibintu byiza cyane ndetse nago mushaka amatiki y'umuntu akoze ikintu cyiza muramwemera, niyo mpamvu hano kuri Sam Shop Big na Jidabizi mwese mushaka uwo muza kuba mwigaragaza. Reka mbabwire ngo amakuru yo ni menshi ariko nota yacu iba yamaze kugera, ariko cyo nakubwira nuko iyi showbiz ngiye kuza nkuhe indi nkuru video y'ubusambanyi bwa ngwino ndebe ndetse na Sabe. Ubu tuvugana ndi gukora iyi video nyifite ndetse ngiye guhita nyi breaking out ubwo ikiganiro gikurikiraho ngiye gushyira video hanze ya ngwino ndebe ndetse na Mungi Sabe. Amafaranga yishyuye yago kugira ngo adashyira video hanze byose